gufasha babana b'imfubyi. Ese nta mutindiyeho Tukari turi kumwe na Gomez duhita tujya hahandi. Ari kwitabira gukora akazi. Bwira vuba ubwenge kurangiza nk'izana. Mbe kureba amafaranga twavuganye kuri banki. Umva mani je nifitiye hango mva singiye kubabeshya impamvu najaga nabwo yo gukina mfite uyo munsi. Numvaga ndashaka gahunda yo gukina nuranze kubasuzugura ngo simbure ku kibuga ariko ntago ndafite yo gukina rwose. Ugushaka nta nyama ntubizi njya ngo njya niba igihe cyose tumaranye gomera amafaranga watwayera ameze ute ubundi se amafaranga merote ngo ameze ute amafaranga samera kandi wasanga nawe watwaye ako ntabwo watwara wowe nta mafaranga nabonye da nta mafaranga sindimo rwose njyewe ahubwo mwabushatse none se ayo mafaranga yaba yarigise mu kuzimu yaba yagiye arayafite nyine rwose ahandi yaba yagiye n'uyafite ejo nabonye dore ko afite amafaranga kandi menshi cyane ryari ku mugoroba arayafite mabo arayafite rwose nayazane amasupageti ejo mbaye amafaranga sibyo niba kuko nyine nari nyafite urumva ngiye kuryama njyafata amafaranga nkabika neza ngo mwaryama tugendere mu mashuka nyine arimo yazane twigendere hari aho ntarebeye koko mwambabariye koko twabariye hazana bose ubundi atinze kuza ubundi niwe wakemura ibibazo mabo ubundi kuki utajya ubundi watemo urushyi rwiza ntabwo ucya nyine neza ariko se kadubi gucyuza n'ibintu bibabaje ukabizana nk'ibintu by'imikino ntabwo ari imikino mabuja inyama amazi ahubwo ari ibintu bitari by'imikino usa amafaranga mana yanjye amafaranga ariho amafaranga yo kwishyurira abana sinakubwiye ni munguzi do agashyira umukubise akagutya mabuja nawe ntabwo ukubita nturire do ese ubundi amafaranga yarangaye 500. yesu mwana yarabashoboye cyari si wese uko namuhamagaye kwera kuko bagiye neza ko bacumbikiye wasanga ashaka kujya gukodesha ibanze reba umukobwa ubaye amafaranga ndayabazanye ninde wundi bayahaye maba barabahaye ubundi ngiye mabuja nakubwira ngo shinge ibyo muri sitoke byose nzajya uranga katubireka ibyo ngibyo tubyihorere turi ku kibazo cy'amafaranga ubu ngubu nicyo nitwa amafaranga ubu se Charles wari yarigiye namuhamagariye bose naje rwose niwe nabikemura neza wenda ze atubwire ko yaba yayitishe simbizi ariko nta nubwo yabikora agira mu cyumba cyabo bose akunda kuba yibereye muri shambure yewe ibyarimo akaza kwirebera televiziyo se njyewe nta muntu uri gushinja amafaranga hano ariko mu bantu bose baba bari hano harimo abantu batwara amafaranga inde eci wa mudadire wa mbogome reka nkubwire ntuwe ni kwivugisha icyo gishe cyawe ugira ngo njyewe umva hana franga z'abana bintu bireke zihane ati mwakazirire ko bushamba umujira muri gucuragura se franga singa nandi zoje ngaho eci wa mugadire ubwo rero kwivugishwa wivugisha njye ntabwo mbashyira umva amafaranga yatangiye ngahita kuvuga mwese ni muceceke nta soni mabo ikibazo turiho ni icy'amafaranga ibyo muri kuvuga ntabwo ugiye wasanga banatujyanye kuzimu nawe nose sitari kuyafite rundi ndafite se ugize nyagize zihane nta kintu kintu ngeneye nta mafaranga kuki utataye ikariso amakariso nayo sarimo nayo mufite ikihe kibazo ubundi mufite ikihe kibazo ntabwo amafaranga 500 nshaka kubibona hano sani nyama ubundi ubwo bunuza murimo n'ubuhe reza nsubiramo ibintu wari umpamagaye umbwira bose amafaranga yabuze yagiye rwose gari kibari bayahaye yabuze usubwo mwari muri gucunga ibiri mabo bose mwamura mugennye haguruka ninde wayataye ubona bose darike niwe uyafite nuwo amafaranga yaguye mu atangiye kwiririsha bose aya marira ntabwo yose 500 yabuze nta kindi kintu ngiye nshaka kumva mu matwi yanjye nshaka kumvamo ijambo amafaranga ko mwayabonye ntabwo nshaka kumva ngo amafaranga yabuze yabuze se yabuze gute Alisa ararwaye yagiye kwivuza yagiye ryari yagiye mu gitondo mande yanjye kuki se utamuherekeje yambwiye ngo sigara mu rugo nkora akazi ndakwirishwa
Alice nawe ararwaye mushake ayo mafaranga sidari kuyafite bose se bamukubise akayazana dari Darike yabuze niwe wari uyafite se niwe bose ubundi akagaya ujya kuzana abana bakobwa reka bamuhane ntabwo nakubwiye ujya kuzana atazongera biza urandekura nakurekure Yego, boss. kurya atazongera genda umuhane reka mbanze muhane ubundi ashyira ubwenge ku gihe yirukana amafaranga yashize ubusanga utambaye 12 Charles icara tuvugane ku kibazo kiri hano ntabwo ngiye ushobora kwicara ntayo nabona ariya mafaranga nyine icara amafaranga araboneka se amafaranga afite amaguru aragenda cyangwa afite amababa aragenda nyine mumbwire ahantu mwayashize wowe cyangwa tuze tuganire ku kibazo gihari njye ntabwo nabyumva ariya mafaranga uzi igihe ibintu twari twayapangiye wowe ndabizi ariko icara tubiganireho boss icara tubiganireho mabwatse bakamukubita reka mubwire ngiye kukubwiza ukuri urajya kuri polisi cyangwa usohoka umvire hano ujye kurya ariya mafaranga bariya nayo yanyumvira afite cya kibazo kwanza nanyure hano Charles nanyure hano please njye ari amafaranga wowe urayazi ubundi yavuga he dufungisha inshuti yawe amafaranga urayazi yavuga he bose nanyure hano bose narare kumesa aya bose uretse mbibwira uramwirukana arajya he bose so ujye ukomeza wishingira abo bakobwa uramwirukana ejo arajya bundi he bazadusohora ayo mafaranga turayashaka bazadusohora no mu nzu ejo bundi arayashaka kuba yaje badusohora ayo mafaranga araboneka araboneka bikomeza ibintu avuye hehe umva Charles ntabwo amafaranga aruta umuntu ibihumbi 500 Oya, fata ko oya, akanya reka- wanagenda agahera gatubigenze gutyo ubwo wogiye kumpa garanti yuko ariya mafaranga ari buboneke okay turayashaka bitarenze uyu munsi ikwiridisha mu cyo ataza amafaranga y'abantu Charles amafaranga Cyangwa- turayashaka araboneka ndamujyana kuri polisi subwo byavugwa he twafungisha inshuti yacu byavugwa mwese ufite amakosa njye nishingira abanyamakosa bamaze amabagare ase Charles igihe cyose tumaranye n'ubu yibutse kutwiba oya Charles wihamagara isa wambaye amahoro koko fata indi telefone umuhamagaza Charles wihamagara kuri polisi hari igihe byaba ngombwa noneho mukanasohokana Charles nasohoka kandi wowe wigize umusamariyakazi reza agiye kukureka agende sibyo ariko saa 12 mu kadomo mbona amafaranga yanjye nawe n'uruhu saa 12 zuzuye mbona amafaranga akira ni kuri telefone ndari muramubwira rero tuvugane katubiri yagama nawe ntabwo ujya mu kazi ntabwo kunguka nkeneye ndaje bina nubwo ngiye kongera kujya ibishyimbo ubundi wowe urashyushye mu biki uri wavuze reka induru wayihaye umunwa ntane ndari kwajya afata akazi wowe usibye kuma buriya bufaranga bw'intabwira ni iki kintu ujya umfasha reka ngajya kuri polisi ngaca telefone ubu ziba onye no kuvumvura urujya kugira n'ijambo uvuga ngo bikana nuko ndi kubivuga ko kuriya suko mwanze namafuti mwashizemo urujya kugira ikintu uvuga ngo bamwirukane byose ndatambivamo byose ndatambivuga bibere toka oya ntubivuge ubundi Alisa yagiye he ko nabyutse nsanga adahari ntibacikanye ariya mafaranga amafaranga twibanye 500 noneho ntiyakira namwereka ko ndi umwana wo ku nkombe aramutse namwereka noneho uwo mumwijima nakamuhiba winja reka nizere ko atabikora usonga agahera reka nizere nyine
basi reka ubundi mbanze muhamagare. Ugiye gusura WhatsApp? Okay, fata amafaranga uyabasigiye. Noneho hano byakomeye byatari. Ako ka urutse ubwengesha. Sawa rero. Turayakenyereraho tugomba kuyarya. Sawa rero. Sawa nyine reka ngende kuko natinze. Wenda bagira ngo hari ibindi gusa. Liza ntutekereze rwose ko amafaranga yanyu nayatwaye. Imyaka tumaranye urabizi. Kandi Charles uramuzi. Ari kuvuga ati ngo nisohoke ngenda kugira ngo umeze mvugana ibibazo ahangaha muri urugo. Nagenda ngashaka aho uvuga ati oya Dari, ntabwo nshobora kubyemera kugenda. Sinshobora kubyemera Dari. Reka nkubwire wowe tuza imyaka yose tumaranye. Ntabwo wigeze umpemukira. Ntabwo ngiye nkeka ko ari amafaranga wayatwaye, ariko hamwe n'Imana nzamenya icyerekezo cya biriya bintu. Wowe tuza dore n'imvura iraguye. Tuza tugende mu nzu ukomeze unyisanzuremo kandi nka mbere. Musaza wanjye mwihorere. Mbabariye utuze sibyo? Ni ukuri ndagukunda kandi ntubabare sibyo? Pole kwanjye. Tugende mu nzu. Pasa. Ya tafu. Mani, ikintu naguhamagariye wowe fi. Mani, imvura ntabwo uri kumva, si imvura yakubye mani. Ntabwo nari kumva neza. Yari anibere kuri aka season ariko shaka tuganire. Ahubwo mani karaga season nawe nyari umuti. Aho sare bagaye tusadikana none. Ageze kuri karindwi. Ariko mwasize. oya reka tuganire wenda filime twayigaruka mu ntara. Mari No mu nyuma twabikomeza. Sasa mwana. Ya, jewe noneho. Hano bwashize. Barisi. Amafaranga baduhaye siko bataje kuyatora. Nabonye bataje kuyatora niguramo kano kamashini. Kazaza kamfasha yenda mu tuntu nanjye niberemo muri ino minsi hari utuntu nshaka gukurikirana. Mfite ikintu cya confusion ntazi ntarasobanukiwe. zose y'ikimana. Ariko yari mu nzara byane ntabyo uzi wowe. Basha ahubwo. Ni hatari. Kirenze kuryama sasa. Wamaye. Nagize ingoro. Ubwo bw'iki? Ariko yamuha amafaranga kandi menshi. Yamuha amafaranga menshi kabisa sinzi. Ngo amafaranga ugira ubwoba? Umusirikare ni menshi. Wallahi umusirikare ni menshi. Ubwo none bari bakantu man. Nge Arise anzanira 500. 500. Ntiyamvugishije ntiyagize uti yaryamye ariko nawe urabona adatuje. Ntegeza nanze kumubaza byinshi niko kwizubaza ndaza nigira mu mafilime ndavuga ati banzu bya muruhu ntituraganira. Yavuze ati kamagwamagare ko ukora nje barambe bisinarimba. Cyakora Arise atangiye kunyumvamo pe. Uko nimba basha kuza akanzana amafaranga nkayo ngaya akayambitsa. Ahubwo musaza wankoreye umuti wa wankoreye umuti ahubwo ikibazo amafaranga byanshatse amafaranga abakobwa bayakura he? Twebwe icyangombwa nuko twirira nte bana aho bayakura se twebwe aratureba. Ngiye kongera kubwira ibishyimbo atari wowe byose wazanye ukatsi muri uru rugo ngo umuntu agiye dore ibishyimbo ngiye kongera kurya amabya siko maze no guhuruka None ibishyimbo bitera umukara. urabona nabayoboka Ntabwo ibibazo biragura muri uru rugo. Ibishyimbo bitera umukara. ntabwo ngiye nababaye imyatsi wazanye muri uru rugo si igihanga